Noneho ndakurambiwe, ndakurambiwe. Umugabo nkawe uri imbwa gusa. Uwabona uza winjira, madamu. Ariko wiriwe. Ariko reka nkubaze, umva induru uba usohokanye, urinda usohokana induru bigeze aho ngaho. Nta mumaro wawe, ntacyo, ni ukunywa gusa. Ibyo wabaye gacupa, rubanda barabizi, abaturage ntawe Ariko utazi se ko wowe ko ibyawe ari numva urimo ukunywa gusa. kunuka, ni wowe utanywa da, usigaye ufunga insumbane. Izuba wanyweye. Ndinda mfunga insumbane se? Reka nkubaze, nagira ubwenge gute? Mama yanze guteka. Ngaho nyumvira ngo umwana arashonje. Mama. Ntabwo yateka itegeko. Ariko se wa mugore we, igisigaye ni ukugukubita cyangwa se? Ndakubwiye ngo ujye usiga irasiyo yo kurya, usigamo n'icupa Ariko se ryanjye. akubwiye iyo Ubimenye, iyo utekere ubimenye. Iyo uvuga gutyo, iyo usi umwana. Umva, ahubwo nureba Injiji y'umugore. nabi. Abagore barakwiye. Nureba nabi uzarusigarimo wowe n'umwana wawe. Ndarusigaramo se? Uzagende n'ubundi wikesha mutwe, nta kindi umaze. Reka Aho nkuseke kugira ngo kuko uncishirize umwana inzara. Utaguseka yaba ari Nta kindi yaba umaze ari aho kugira ngo uncishirize umwana inzara, umwana wanagenda. inzara wajya umuha. Umuhanda ukakubona, kuko n'ubundi nta kindi umaze, uzagenda usinde birirwa bakurarana. Mugisha mwana wanjye, nanjye ubu byaranyobeye. Si wowe wirirwa umbwira ngo byarancanze se? Nanjye umva byaranyobeye, nta kundi kuntu nagira, niko mbibona. Ehe, papa bamubwira inama. Mwana wanjye, si uburangira inama ye koko, Mugisha mwana wanjye? Uri uwo kugirwa inama n'abana None koko. ko aricyo gisigaye, ko wowe wananiye nawe? N'ubundi nta n'undi wayikugira kereka abana. Wananiye, none se uragira ngo nicyo gisigaje nyine? Ngaho Ni genda wumve ukubunza imitima ibitekerezo. n'imitwe. Ntabwo uri umugore wowe. Uwase cyo. Mwana, wicara ahangaha, aratugira iyo nama abana se, niko mwana. Umva rero sasa papa, nimba mama akunaniye, mwirukana uzana undi. Mugisha mwana. Ni aho ngaho ugeze. Nahageze. Cyokoze. Koko nahangeze. Nakomeza koshye wowe. Umwana ageze Mu aho kanya kugira inama turasigarana. bitewe n'induru wirirwa Nturi usana. bumusige se? Ubundi se Nturi uramusigarana, uri buhite ujya mu macupa no mu nzoga zawe? Kereka nimujyana. Nta kindi gisigaye. Komeza Mwana wa umwoshe. Humura, nzamwirukana nzana undi, wa mugani nk'uko birimo no kubimbwira. Neza. Umvise kuruzi yarampamagaye. Araguhamagaye, nta kibazo. Ni sweetheart. Uri hehe ko andi nahageze? Yaba nyine urabona kuri ka kabingaro, kata kuri ka kabingaro amwe twari turi, niho nicaye tu. Niho muri? Sawa sawa. Okay, sawa. Come. Reba, nkubwire rero, uyu mwana ndagira ngo nanjye bigiremo. Umva, simva wowe, ikintu kinoroshye, ufite amafaranga yawe rero, amafaranga, buriya amafaranga niyo mwamuganje, ntabwo umuntu wagutwara iki, ntabwo wagutwara inkumi. Uri umuntu mwiza cyane. Wowe noneho ndaje ndabikugiramo, kwanza ngiye nagera hano ndagukora umuti wicomokere. Ubundi Nta kibazo rwose, urabukoze. Wowe wirwarize tu. Tubabizi se ko nanjye ndi umusaza? Nyine tu nawe. We. Meze neza. Welcome mu cyaro. Neza. Bityo se wowe? Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ni inshuti wanjye. Sorry. Sabe nawe nuko wambanye. Muraho neza. Urakomeye? Ndakomeye. Neza. Meze neza. Ni amahoro. Ni amahoro. Natwe turakomeye. Mwitwa bandeza? Nitwa Thierry. Nanjye nitwa Kuruzi. Ah, Rebero ni inshuti yanjye. Ubu kandi pe nawe uzaba neza, kuki utareka ngiye bari gupresenta vipi ubundi? Ako chéri, nta n'ikintu bitwaye. Okay, nari maze gukurerega, ugomba kwivuga. Maze gukura. Ugomba kwivuga. Urafata gake se? Ah, ndabona mufite amazi, reka ariyo mfata. Nta Nta kibazo. kibazo ku mazi, natwe Merci. twaje kare, twagutegereje umwanya munini, ateka tu tunywa no ku mazi, batese watinze cyane, ariko nyine agakomande kariho twatuntu kumwe tuzi. Mva, uzi ukuntu nshonje? Ako mana, uzi ko abatipe bazimaze? Ubundi kuki muba mutambwiye ngo nze kare? Imana, murazimaze. Ubundi kuki mutambwiye? Njyewe ntabwo mumbeshya Nawe gusa. nawe uri gahunda resi kabisa. Nese Asa nawe uri gahunda resi. Iminota twahanye dore Cyangwa yageze ufite kare. inda, waba ari bwa bwenge bwanyu bwo kugira ngo muzimare se? Oya, umva mubwire. Ubusanzwe Twebwe mwansigira. umva se, tuba twakubukingiye no ndani. Kakandi ariko. Ndani. Ah. Ubu twe turatumiza, tugatumiza, ahubwo twe Cyangwa se tugeze namwe kumara musigaye menshi. mumvangira kabisa. Ubufasha Abanje murazifata ntati. Mwese mwarafashe. Uzi icyaka mfite? Wowe banza utuze. Anzome mwana. Simane nawe nta kantu wanzigamiye ko. Oya, njye mba Ariko ufite ikihe kibazo? Ukoreye umuti fu. Umva se. Ikintu ureba se mane. Uri umuntu Nyine uyu munsi njye w'umujyama. naguhinduriye. Aha. Uzi ukuntu bakita se? Eh. Ko ngako ndakembera. Urayimenya ugasomye. Oya, mpa mbanze nkwereke. Urayimenya ugasomye. Mwebwe mujya mutindega. Eh, Aka kantu ni sawa. Aba nyine banza urabimenya ugasomye wowe. Njye narabikubwiye njye ubundi ngukora multiprise ubundi iyo ngiyo. Mwana nkwaye umusamba ariko. Bade. Ah, ndabona ari Akantu se sawa. si yeri. Kari mu Ariko nawe uraza kum. Subizi. Nareba. Sweetheart, ko watuje cyane. Nta kintu mwamuhaye. Njye ariko sheri mva nkubwize ukuri ndashonje pe. Ariko mvuganye na Mucoma mu kanya. Mujye mureka kurya nk'ibimodoka bishaje. Ariko se hari icyo bitwaye? Shu. Nyine ni be wanjye utazamwubahuka bikugwa nabi. Izo nkonda zanyu. Si byo se utazamwubahuka si Nyine byo? nabyumvise mujama icy'ingenzi ngiye no kuma nkinywera. Wewe ibyo nywa tu si byo? Be. Karame. Nyine izi ni inshuti zanjye ubyihanganire Iyo ni ariko inshuti yawe. Narebe kabisa shaka Yewe, se uyu ni mwamenye. mu besto wacu. Eh. Twariganye school. Urumva nyine nta bintu byinshi birenze. Just a friend. Ntabwo Bimeze gute se kwa Mucoma? Kandi ubu Kandi uhoze uvuga yuko tugenda. Buriya nawe uri kompangira iyo nda yawe. Nari Umvangira nzi ko ari njyewe se ubijya njyenyine wigeze hano saa mwabyimare gusa. Twabimaze se Nabwirwa n'iki ko bihetse. bwanjye si byo namubwira se. mutabireba. Odette toujours, Odette toujours akavuyo. Kandi Odette kamanze mubwire. Azo ubundi inkundo zanyu harimo amafaranga. Ako urebe. Mva nkubwire. Njye nkunda abantu bakora nk'abajyama. Ariko buriya Odette atari umuntu w'umujyama. Odette ni fake. Ariko uzi ikintu kiba yose. Kamanze ibyo yariya kwa Nuzo. Nta kibazo. Kuri ya nzu ya gatatu. Uri guhamagara. Se amayinite yashijeho, kanjye kugura andi. Si uyu muntu umfashe mu maso ninde koko? Bite kumfuka mu maso ngo chérie? Ndi chérie kuva ryari? Queen, ni ukuri kw'Imana mba utari unabizi ubimenye uyu munsi ndabikubwiye. Ah, njye ndi chérie wawe? Urarebye urambona mbonamo chérie wawe? Sha wibeshye pe. Queen, ni ukuri kw'Imana nsigaye ngukunda pe. Wibeshye. Sinyiryama sinyisinzira kubera wowe. Ah, Queen, wibeshye mbabarira. Wibeshye cyane. Please, mbabarira. Umva, Queen, Manzi, ni imbabazi. uri kuntukira. Wambabariye. Reba ariko ukuntu usa. My God. Ndabizi nsa Reba nabi. ariko ukuntu usa. Queen, ndabizi. Reba ndiho nabi. Ah, Ndabizi no, nsa uri nabi. hasi Ndabizi yanjye. nsa nabi cyane ariko Queen, ni ukuri kw'Imana ni imbabazi. Ubwo nkawe nkubwize iki? Queen, mbabarira. Nkubwize iki? Please, mbabarira Queen. Queen, mbabarira, mbabarira. Ndakwiyamye. Ni imbabazi Queen. Ndakwiyamye. Wambabariye. Cisha make. Queen, Reba wambabariye. ndiho ntago ariyo uriho. Queen, mbabarira, ni ukuri kw'Imana ndagusabye Queen, winsiga. Rekuze Queen, wambuwe. winsiga. Reba ukuntu usa. Winsiga. Ah, ah, Queen. Reka. Queen. Winkoraho. Si ubwo wambabariye kuko? Ah, ah, no. Queen, wambabariye. Reka nicireho. Uri kuntukira. Ndeka. Queen, Queen, koko uragiye Queen, wambabariye koko? Si ubu koko man, koko ubu ndi mubi cyane ku buryo nakunda umukobwa akanyaga? Berwa, muri aho? Aho neza already. Umeze se? Yewe, twari turi aho gake gake. Ndabona urimo kunyagirwa. Ca nari mvuye hariya hepfo kureba umurima uko bimeze. Ariko se nta makuru y'abagiye i Buganda? Ubwa nta makuru nzi, ntayo se. Sigaho, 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 wimbwira ahubwo. Oya, oya, oya. Tuza, tuza, ihangane, genda wugamiye imvura. Nzagaruka tuganire ndebe ukuntu umerewe. Nta kibazo, tuzaganira. Kandi agiye. Gerayo, gerayo. Agiye gufata aho kamwe. Ako basi mwana da. Sigira aho kamwe. Narebe. Narebe. Naho Odette. Twari tumaze iminsi tutanaherukanye ngo dusangire akantu. Ako mwana mwamwenyeshe nanjye uyu munsi mwanyishe. Ako ntareba kandi akemera murama n'utundi nka tumwe. We nta kibazo, amafaranga arahari. Tundi tundi. Bose uratumara. Ubwo ahubwo nawe uramaho tubiri utangiye kumbwira gutya. Oya, ndaguha dutatu, ntabwo ndi buguhe tubiri. Ni igihago. Ndaguha tune cyangwa nkwe dutandatu. N'umunani. 12 basi wenda. Nitari wowe uhazi. Wa n'inda yawe. Cyane. Hasi reka mbaza, ubundi komande bakoze ni iyiki? Twashyizeho. Se kubaza cyane. Abantu barampamagara, reba nk'iki ngiki gihe kiba kimpamagarira. Sori buriya. Namushaka wajya hariya, hari ibintu naraga kukubwira tutaramenye muri aka kazi, ndabona hano. Mwese akavuyo kaje wambwiye. Oya, ariko ihangane tujye hariya, nta birenze, tugende hariya. Mwese urashaka kumbwira iki? Urashaka kumbwira iki? Erega aha ngaha mu mahoteli haba n'ibya kamera bikurura ibintu, ntubizi? Mwese tugiye kwica, tugiye kwiba, tugiye gukora iki ku buryo Oya, tinya kujya hariya inyuma, hano hari ndumva hanashyushye, hari ubushyuhe bwinshi, hari akayaga ariko. Hari ikintu ushaka kumbwira? Genda ariko ntidutinde. Ntabwo dutinda, nta kibazo. Rose. Oui. Ukuri kw'Imana, buriya impamvu twari twicaye hariya, impamvu urakumwe n'umuntu nyangana. Hari hariya twari twicaye hari za kamera. Ndashaka ko twigana aha ngaha hatuje, hari Mwese akayaga. umuhanga nta kamera ihari. Akareka aha ngaha nta kamera ihari. Ntabwo mba nshaka ibintu biba byo mu mahoteli biba bikurura amabanga y'abantu. Ngambwira muteze yombi. Ikintu naragukunda. Warankunze? Warankunze? Naraguti ukajya ku muntu. Mva ku giti nkajya ku muntu. Hey. Hasakumiro. Igiti ninde, umuntu ninde? Urarebye uribona ari Ndi igiti. umuntu, ariko ntabwo uba undeba, eh? Ah. Umujene mfite amafaranga Yo, yanjye. mama. Urambona ariko. Yo, ariko mana, ahubwo ni wowe giti. Umva, va ku giti ujye ku muntu. Ahubwo wowe uri igiti. Musobanure. Ubu urarebye ubona njyewe ku ruzi ntasobanutse. Ubuse njye nawe ninde udasobanutse? Ikigoryi nkawe urifata umugabo wanjye yansohokanye muri kumwe, uraza kunyihengekana ahantu nk'aha ngaha ngo wankunze. Ubwo se njye nawe umuntu udasobanutse ninde? Ese ubundi bwo reka nkubaze, ese ubundi bwo wenda pe reka nkubaze, waba unasobanutse waza ukanyegeka ahantu nk'aha, cyangwa wananjyana n'ahandi hantu wenda ntuze gufatira inguni hano? Ikindi cyiyongereyeho, ntabwo wowe nanakwemera, sinakwemera. Kandi ikindi, niyo naba nkwemera, ntabwo ntakora ibintu niba umugabo wanjye andeba. Ubu se umugabo wanjye simbura aho yicaye? Ariko wajya uva mu bintu nk'ibyo ngibyo. Njyewe mfite amafaranga yanjye, turagenda tujye ku Gisenyi dushake Ayiwe, umuriro. ayiwe, amafaranga asaruta y'umugabo wanjye. Mva mubwire, aha ngaha hose ntubizi. Urandeba ukuntu mba nambaye, ibi ni ibishoro by'umugabo. Ikindi, sinjya mbura mushikaki wo kurya, sinjya mbura icyo kunywa, simbura buri kimwe, ansohokana aho nshaka hose. Kamamagare chéri wanjye we, ndamukumbuye no munsi ansure pe. Apo ndumva iciyemo. Oui be. Makuru. Ufite akanya se? Akanya? Nakabona. Uko nagushakaga se wansanze ahandi kuri cya gipangu. Ko ahantu nashaka ko tujyana. Sawa Teo, ukagenda gutegereje. Sawa. Apo simbona se tuhageze, dore ngahariya, dore ku cyapa cya Saka. Tugenda ahubwo turebe ko banatwakira. Aha ni handi batubwiraga. Dore ni aha ngaha tugeze. We, akagabo nk'aka karajya niko wanuza, urajya he? None chéri, musaza wako ndagufuhira. Uyu wamubwiye ko ndi musaza wawe. Nibyo chéri, nibyo usigaye unkorera. Mbwiza ukuri akagabo Ese mwana, ubundi urambaza iki? Niko nguri iki? Urimo uramwita ngo? Urimo uramwita ngo Mbwira iki? njyewe nimba Akagabo kareshya nkawe katereta umukobwa umeze nk'uyu, ariko uramubona wowe. Ako se uyu mukobwa ufite Kumva akabona wagira naragerageza. akati ikorosi, uragasanga njyewe ngo namukunda. Dore be. Jesus Christ. Kadevite. Swe. Ese ni ibiki? Kuva ryari se? Ese uracyari umunyacyaro. Na penke nta nizo uzi. Ntawe urantunga. Inyi. Uko basuhuzanya ni mu mugirega. Ego wowe umunyacyaro buracyakurimo. Yego mana mana. Ku buryo no mbere mbibonye. Ego. Nasi umeze ute? Meze neza. Nasi waha. Ego ku cyane subije mu mujyi. Umeze ute se wowe? Kuva ryari uri mu mujyi kubera uri mu cyaro? Sha nanjye nanze kurwaza sha nanjye yararwaye. Sha sorry nyine tu. Ntabwo nari mbizi kandi nyine nanjye bari muri quartier ntarimo. Ahubwo amakuru yo mu cyaro. Nabikaze ni amazi mu ginyerenda sobeze n'amavuta meza. Iyi n'amavuta meza. Kuko nyine nawe utangiye gusamo ukuntu ushobora kuba umaze iminsi Ndasa neza wambonye ko nsikantu. Nenda tukugera shangazi wawe. Shangazi. Cyangwa ni mu rugo iwanyu. Ushobora kuba ufite ibigabo muri iyi minsi. Oya oya. None se ubundi kuri mu mujyi ikibazo ni kwibaza. Nyine naje inaha naje gusura shangazi yararwaye. Sorry. Mba ndi muri quartier nyine ndimo ntarimo ntabwo ayo makuru nari nyaza ariko nyine sorry. None se ahandi narakubuze ngo nkubwire. Iki se kanza? Na hari umuhungu iwacu iryo mu cyaro ariko sha ndamukunda uzi ko na abinaha. Wari wamusura se kuva ugeze inaha? Hoya hoya hoya. Ni uwahe se? Yitwa nde? Dore reba. Cyakoze uransekera kuva mu gitondo ntabwo nari nasetse ariko ubu ndasetse. Kade nawe cyakoze ntabwo warengereye wakunze uwo w'iwanyu ariko ubu ntabwo akiri uw'iwanyu. Umwana Frank si musaza wa Simbi? Wa Simbi. None ukunda nabo utazi? Nyine se ni musaza we nyine ariko ndamukunda. Uzi uyu muhungu amafaranga asigaye afite ipinda. Pinda. Abana bo mu mujyi pinda se byo ni ibiki ako nawe rero ngiye ikofi ntayuzi amafaranga amafaranga umva bebe asigaye afite amafaranga ku buryo ubu se mama we munyacyaro wanjye kazi si uwo nuko nyine bisaba kugerageza nakubeshye icyambariza ingutiya uzi abana yirirwa abona bambaye utubikini bambaye nambaye n'udukweto twiza ibyo bodaboda ntazi ubwoko bwabyo akushaho nasutse doreba ego mana twagira ngo ni imbingo bagushyize ku mutwe vugisha ukuri kandi narinze ko cyakoza wenda twagerageza ariko nyine banzuke ngaho nyine uve kuri izi ngutiya ntabwo hano turi muri kiliziya nibwo wenda nagufasha no kumubona kuko abana bari mu mujyi barakeye ntaribi ikintu nagufasha cyakoza nk'inshuti ubutaha mbere y'uko nyine ndavuga mbere yuko ujya gusubira mu cyaro uzaze kundeba mu rugo mbanze nkwigisha uko ucya tubone ko wanamubona ariko nizeye ko uzansezeranya ko izo ngutiya uzazivaho mba nzazireka njyanjye nambara gutya se dore ko amaze nkwigisha n'ukuntu usezerana ni gutya gute sawa nyine ngo mwa ehe ndabona ibyo mfite kuza kwigisha ari byinshi ariko ko ni byinshi ariko jya kurwaza shangazi wawe nyine ubwo tuzasubira Yesu mbega dore cyane cyane Yesu none se ndatunguwe muturutse amakuru sawa bosi meza nanjye nari nikumburiye mungwane mbwire murakeye Nata ufite tayi bituruka ku ki ahubwo se njyewe mbwira ibi bintu byose ni ibyawe cyangwa harimo n'ibindi by'undi muntu ibyawe urabeshya undi muntu ahubwo mureke mbabwire byose ngiye mureke mbabwire muturutse hariya niba numvishe neza ngo umutipe ngiki mwiza sawa umutipe bita ngo byandenze ndumva yitwa Manzi ariko ntabwo ubyitwa Manzi rero ni tipe mwiza ikofa ararekura muze mwamwicara mwumvise sawa katiye wakwibwira umva njye numiwe njye byanandenze rwanjye ntagira icyo kugira ngo wumve maze naho nanjye aho niho muvuye ni ukuntu urabona ntabwo umuntu wabimvugira neza umva ni kati byandenze kati mubwira umva nkubwire noneho twabereye umva izo Mutipe ngo ni Imana. Umva A up to Z. Ndabivuga Uzize neza. Umva ukuntu abeza, umva aruzuye. Nimubwira ngo ni umutipe mwiza kashe se. Baraberanye. Kugira ibi ngibi ufite ni bikeya. Mu minsi iri imbere ubwo muramundenze. Ntabwo wabizi. Sara, abaye ubona wasura. Sha, izi ni inshuti zanjye nyine. Aba turaziranye kera gufashe igikapu. Amakuru yanyu? Sha, ni meza. Eh. Meza pe. Wowe se amakuru? Sha, isi reka tukureke nyine. Twayirenzaho gato. Tuzagaruka kuri Niba sha muzanga. Yego, tuzaza ni ukuri. Kazi se kari kameze uti si? Sha, akazi kari kameze neza, biragenda rwose. Ariko rero hari ibyashize utambwiye. Nk'ibihe se kandi? Banana na biswi. Biswi ariko zirimo, reba neza. Spaghetti nazo ziri gushira ntumbwire. Ariko numvaga ndi bumpamagare nakubwiye. Aye se, bayamubwire, bayamubwire. Mbwira. Hari umukobwa duhuye hariya hepfo. Umukobwa? Muhuriye he se kandi? Duhuye avuye guhaha hano, ariko muzi mu cyaro. Uriya mukobwa njye ntabwo muzi, ariko nanjye mbwiye ko ari uw'iwacu epfiriye mu cyaro. Hari aho muzi se wowe? Ndamuzi mu cyaro. Nanjye yarambwiye turibwirana, numva arakoze, ndetse mweretse n'ifoto yawe mbona aratunguwe. Uvuze? Mweretse ifoto yawe mbwira ko akuzi. Karangamuti mbona atunguwe nk'uko nawe utunguwe. Mumbwire, hari ikintu mushobora kuba mumisha? Wamweretse ifoto yanjye? Narayimweretse nyine, twaraganiriye, nawe urabyumva nk'abantu baturuka ahantu hamwe. Aha mfite na musaza wanjye, ndamukwereka mbona aratunguwe. Ahubwo sinabitinzeho, ariko yarambwiye ngo arakuzi. Ubwire ahaba njyewe nuhandangira ndakugurira akantu. Banza umbwire, wowe ko umubonye ubonye umuzi? Nakubwiye ngo uriya mwana muzi mu cyaro. Uriya mwana niwe nakubwiraga, nabonye akantu aha ku mutima. Dore rero ngaturuka hariya hepfo, ndumva yambwiye ngo ni muri biriya bice. Ikibazo ntabwo uri kunsobanurira. We ndangira uriya mwana aha. Ariko se wowe kamubwira umanuke hano, dore yitwa Kadete, ndanabikubwira. Yitwa Kadete. Wowe urabura ahantu hitwa hari umukobwa witwa Kadete, niwe wenyine muri biriya bice. Ariko jya wibuka yuko uriya mwana aje vuba mu mujyi. Yarambwiye ngo aba kwa nyirasenge ngo hariya hepfo. Nako singuriye se, reba.